Mwongeye kwirirwa inshuti bavandimwe, twagarutse tuvuga ku mugani ugira uti ntihasigaye n'uwa kirazira. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo babonye umuryango washize umazwe n'indwara y'icyorezo cyangwa se ukaba watanzwe na nyiri igihugu, uwo muryango ukarimbuka ntihasigare n'umwe wo kubara inkuru, nibwo bagira bati ntihasigaye n'uwa kirazira. Umugani wakomotse kuri Kidamange cya Rugaju rwa Mutimbo, aho rero hari mu rwimo rwa Rwogera ahagana mu mwaka wa 1800. Mbere y'urwimo rwa Mutara Rwogera, se wa Gahindiro yari afite umutoni we w'akadasohoka witwaga Rugaju, akaba mwene Mutimbo. Bari barareranywe rero ari abana, barakundana bigeza mu busore n'ubukwerere, yewe barakurana bagera mu bujigije. Gahindiro yari yaramutonesheje cyane, ibi twabibonye mu yindi migani, ariko ubutoni bwe ntibwaturutse ku babyeyi bamugejeje ibwami abakunzi ngo babe baramushoreje bamujyane kwa Gahindiro, cyangwa se ngo umubyeyi abe yaramujyanye amushyize ibwami. Oya, ahubwo byaturutse ku mugisha we gusa. Nuko hanyuma wa mugisha waje kuba nka wa wundi wa rugurumana, ibye biragabishwa bishirira gishike bigabanwa na rubanda. Ise wa Rugaju nyine ni ukuvuga Mutimbo, yari umushumba w'inka z'ibwami zitwaga Ingeyo, ariko akaba atari we mutahiza wazo, yari umushumba utazwi. Bukeye ibwami batumiza Ingeyo n'izindi nyambo kumurikirwa mu birori byo gukura Gicurasi. Gukura Gicurasi tuzabireba mu gihe kizaza. Nuko Ingeyo rero zirimuka n'abashumba bazo, abakomeye n'abaroheje batazwi, abo Mutimbo akababamo ajyana nabo. Umuhungu we Rugaju arabakurikira, Mutimbo aramwirukana kubw'indagu bari baramuraguriye. Ubwo nyina yari akimutwite, bari baramuraguriye ko umwana azavuka muri iyo nda bazamwica kugira ngo atazatera igisari ibwami. Ariko Rugaju amaze kuvuka nyina aramwimana, amushegaho kugeza igihe bamureka. Gusa amaze gukura baramwandarika kugira ngo azabe intamenyekane yo kugira umutware umuhaka, cyangwa ngo azamusohoze ibwami indagu zizagaragaze yuko akwiriye kwicwa, kuko byagaragaraga yuko azatera ibibazo ibwami. Nuko Ingeyo zigenda zigana ibwami, zikarenga, Rugaju nawe agahinguka akomeza kuzoma mu nyuma, naho Mutimbo ntabimenye akibwira ko yasubiye imuhira. Zigeze ibwami batangira kuzimurika baziteza urugamba, nuko Rugaju abarahageze azijyamo. Mutimbo amukubise amaso araca, arumirwa, aratsira. Muri icyo gihe inyambo zose zamurikirwaga umugabekazi Nyirayuhi Nyiratunga, kuko nyine icyo gihe Gahindiro yari akiri umwana muto. Gahindiro wari ukiri umwana muto, uko bamurika inyambo we ntazirebe, ahubwo akirebera umwana uzirimo Rugaju. Haciyeho akanya Gahindiro arahaguruka ajya muri za nka atangira gukina na Rugaju. Abatware babibonye barabiseka bati nimurebe namwe umwami umurikirwa inyambo. Ubwo babivugaga kuko bari bazi neza yuko umwami umurikirwa inyambo yicara agatuza, ahubwo kuko yari umwana abona umwana mugenzi we arahaguruka aramusanga barakina, yiyibagiza ibyo yarebaga. Bamaze kuzimurika zirikubura zirataha, Rugaju azigendamo, Gahindiro asigara ahagaze mu kibuga. Abakuru bamwe bati ese uriya mwana aragira ibiki? Abandi bati data se ko yabaye umwami nta bwana afite. Igihe bakibiseka Gahindiro araturika ararira. Bamubajije ikimuriza ati ndashaka wa mwana twari kumwe, ubwo yavugaga Rugaju. Nuko bohereza abantu bajya kumugarura, ntibari bazi rero izina rye, baramuzana bamugejeje aho Gahindiro araceceka arahora. Baricara baraganira, bigeze mu matarama baheza abandi, nuko abatware n'abahungu basigara aho ngaho. Rugaju nawe abahindutse umwiru, ahinduka umwiru atagabanye, ababaye umwiru atyo. Akurana na Gahindiro aratona cyane kugeza igihe agabaniye akatsi ko hepfo n'aka ruguru y'inzira. Bukeye Gahindiro aratanga, abanzi ba Rugaju baboneraho bamutama iki gihugu, bavuga ko ari we waroze Gahindiro agatanga. Bihinduka nk'impamo rero, Nyiramavugo Nyiramongi nyina wa Rwogera aramutanga, baramwica n'umuryango we wose. Hasigara umukobwa we witwaga Kidamange wari wararongowe mu Basinga b'abahabwa. Ibwami babimenye nawe baramutumiza. Ahageze Nyiramongi aramutanga, yari atwite inda y'uburiza. Abiru n'abakuru bati kirazira nta mwami utanga umugore utwite, bati ahubwo agwa mu gitero. Nyiramongi aranga ati. Na Semukanya yatanze atwite. Nimurebe umwami yasize uko angana. Ubwo yavugaga ko Gahindiro yapfuye akiri muto, agasiga umwami w'umwana. Nuko Nyiramavugo Nyiramongi aba Nyiramuzirura ibizira, arenga ku muziro atanga umugore utwite ari we Kindamange bakurikije umuryango we. Rubanda rero babibonye batyo bati noneho kwa Rugaju harazimye, ntihasigaye n'uwa kirazira. Inkuru ikwira u Rwanda muri iyo mvugo, byahindutse umugani baca bagira ngo ntihasigaye n'uwa kirazira, bakawuca babonye umuryango woretswe n'indwara cyangwa icyorezo cyangwa warimbuwe na nyir'igihugu, ntihasigare n'uw'indamyi. Kuzirura ikizira ni ukubahuka icy'umuco wagize umuziro. Uwa kirazira indamyi rero ikaba ari umurame warokotse ku bw'amagi. Ni ukuvuga ngo indamyi nuriya Kidamange wo kwa Rugaju mwene Mutimbo. Naho kuzirura ikizira ni kuko uriya Kidamange yari atwite kandi kikaba kizira kuba watanga umugore utwite. Niho rero haje kuva inkomoko y'uyu mugani ugira uti ntihasigaye n'uwa kirazira, kuko cyari kizira kuba watanga umugore, hanyuma Nyiramavugo Nyiramongi amutanga atwite. Ngaha aho ducumbikiye umugani wacu twarebye umugani ugira uti ntihasigaye n'uwa kirazira. Ni umugani rero, ni umugani dukomora mu birari by'insigamigani, ni umugani kubera ko wasizwe n'abakuru hanyuma barandika natwe tukayisoma. Niba uri mushya turagusaba gukanda kuri subscribe aho hasi kugira ngo umenye imigani yacu, umenye imigani twashyizeho, ntuzayibwirwe n'undi uwo ari we wese. Niba wifuza umugani turagushishikariza gukanda aho hasi kuri subscribe nyine, hanyuma usige n'igitekerezo utubwire umugani ushaka tuwugushakire tuwusome, hanyuma twungurane ubumenyi. Mureke ducumbikire aha rero, ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, tuzasubire ubutaha.